ziganze ngiye kubasomera igitabo cyitwa Inyamaswa zo mu ishyamba. Inzovu ni inyamaswa nini iba mu ishyamba, zifite amatwi manini ndetse n'izuru rirerire. Imvubu ni inyamaswa ziba mu mazi zikamara igihe, nijoro zisohoka mu mazi zikajya kurisha. Isatura ni inyamaswa nini ariko zisigaye ari nkeya mu Rwanda, bakunda kuziga bashaka amahembe yazo. Ingagi zigira umurizo, ziba mu birunga. Inkende ni inyamaswa nini ishobora gusimbuka ikirukankana neza. Ibitera ni inyamaswa isakuza cyane, ziba mu matsinda. Otirishe ni inyoni zifite amaguru manini kandi nziza, zizi kwirukanka cyane, zidashobora gusimbuka, zigira amaguru akomeye azifashe kwiruka cyane. Umusambi ni inyoni nziza cyane, zikunda kubyina. Inzoka, hari amoko atandukanye y'inzoka muri Afurika. Hari zimwe muri zo nini, izindi zikagira umumaro mu menyo, ariko zose siko zangiza. Umusarabanya ni inyamaswa zigira amaguru ndetse n'umurizo ukomeye. Imiserebanya y'ingabo zishobora kwiyonera uruhu. Ingona ni inyamaswa ziba hafi y'imigezi n'ibiyaga, zigira umunwa munini n'amenyo menshi cyane. Akanyamasyo gashobora kwihisha mu gikonoshwa kiri ku mugongo wako. Akanyamasyo ni akanyamaswa gasaza vuba. Urwumvu cyangwa uruvu rufata ibara ry'ahantu rukandagiye, bikabifasha kwihisha. Ingwe ni injangwe nini zishobora kurira ibiti zikanabiryamamo ndetse zikanabirya. Intare ni injangwe nini cyane. Intare ishobora kuboneka mu cyanya cy'Akagera. Ingabo zigira imigara ku ijosi. Impyisi ni inyamaswa nziza zizi guhiga, zifite amenyo n'urwasaya bikomeye. Imparage ni inyamaswa zigira amabara arimo umweru n'umukara, bikabifasha kwihisha mu bihuru. Impara ni inyamaswa ishobora kwirukanka cyane no gusimbuka cyane. Agasumbashyamba ni inyamaswa ndende cyane kurusha izindi nyamaswa zose, zirya ibibabi by'ibiti.